Muraho neza, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakwikorera umuti w'amaribori ushobora kukurinda cyangwa se ukaba wakuvura amaribori. Turakoresha tangawizi. Turakoresha kofi iyo ari yo yose ufite mu rugo. Turakoresha baking powder. Turakoresha olive oil. Byaba byiza ukoresheje extra virgin olive oil. Ino dukunda gutekesha. Turakoresha umuti w'amenyo. Yaba Colgate cyangwa se ubundi wari we wese ufite mu rugo, gusa Colgate niyo nziza kurushaho. Turakoresha indimu. Isukari. Hanyuma dukoreshe n'amazi. Dukoreshe agasorori, icyuma ndetse n'akayiko gatoya. Urabanza ugahata tangawizi nk'ibisanzwe, ugakuraho ibishishwa by'inyuma ndetse na bimwe biba byanduye. Ubundi ugafata agace gatoya ukeneye ukakarapa. Hanyuma ugafata akayiko ka kofi. Hanyuma ugafata akayiko ka baking powder. Hanyuma ugafata akayiko k'isukari. Hanyuma ugashyiramo igice cy'indimu cyangwa se ugapima akayiko kamwe k'amazi y'indimu. Hanyuma ugapima akandi kayiko ka olive oil ugashyiramo. Ukabivanga neza. Ubundi ugashyiramo akandi kayiko k'amazi kugira ngo tugabanye ubukare cyangwa se kuba bikomeye. Ubundi ugakandiramo na ya Colgate yacu, ukaba wapima nk'agace k'akayiko. Ubundi ukabivanga neza, ukabivanga ugakomeza ukavanga kugeza aho ubona ko byivanze neza 100%. Buri kintu cyose kivanze hamwe n'ikindi. Uyu ni umuti ukwiye kugikoresha buri munsi nimba koko wifuza ko amaribori yawe yagenda. Ni umuti uri naturel, bivuga ko ufata igihe kugira ngo ukore. Rero bisaba kudacika intege, ukawukoresha buri munsi, ukawukoresha hahandi ufite amaribori. Niyo kandi wakwisanga wasibye, nta kibazo, ushobora gukomerezaho ukagerageza ukawukoresha kenshi gashoboka.
Murakoze rero, nizere ko uzabafasha, nizere ko kandi muzawukoresha neza ndetse mukagira na resultat nziza. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.